You guys, my people, my brother, ndagusuje kandi mwifurije kugubwa neza. Uwihebeye tayi wacu Brice, uwihebeye kandi wakunze igitangaza mu bitangaza. Ni iby'agaciro kandi komeza dukurikirane. I promise ko nazabima kubageza amakuru azaba agezweho mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Les amis, reka amakuru yacu tuyatangiriye ku mugabane w'i Burayi mu mujyi wa Geneva, ari mu gihugu cy'u Busuwisi. Iki ni kimwe mu bihugu bimaze gutera imbere mu ngeri zigiye zitandukanye, haba mu myidagaduro ndetse no mu bindi bikorwa remezo byose. Ariko kuri uyu munsi mu gihugu cy'u Busuwisi hategerejwe igitaramo cy'agatangaza cyatumiwemo umuhanzi w'icyamamare muri East Africa, by'umwihariko mu Rwanda muri rusange. Uyu munyamuziki watumiwe muri iki gitaramo kizabera Geneva, ari mu gihugu cy'u Busuwisi. Amazina ye yitwa Itaye Wacu Brice. Yavutse mu mwaka w'1992, bisobanuye ko afite imyaka 30 y'amavuko. Itaye Wacu Brice, tariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022, azakora igitaramo hari mu mujyi wa Geneva mu gihugu cy'u Busuwisi. Ni urugendo azakora ku munsi wa nyuma cyangwa se icyo nakitwa finali. Ni finali y'ibyo yise European Tour. Urugendo yatangiye tariki 7 kwa gatanu mwaka 2022, arutangirira mu mujyi wa Oslo mu gihugu cya Norvège. Bruce Melodie, tariki 16 yaje kwerekeza mu gihugu cya Sweden. Aza kuhataramira kandi ibintu biza kugenda neza cyane. Tariki 14 byari byoroshye cyane ko Bruce Melodie aza kugera mu gihugu cy'Ububiligi Bruce. Tariki 28 byari byoroshye ko Bruce Melodie aza kuba ari irire mu gihugu cy'Ubufaransa. Tariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022, Bruce Melodie yari ari hano va mu gihugu cy'Ubudage. Tariki 11 yari ategerejwe i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa. Kuri uyu munsi ategerejwe igitaramo cy'agatangaza kizaba tariki 17, ari nacyo gitaramo kizasoza urugendo yise European Tour. Iki gitaramo nikirangira, Bruce Melodie azahita ashyira hanze indirimbo Aris yakoranye na Inosby. Ni indirimbo imaze igihe yarakozwe audio na video. Bruce Melodie yayikoze mbere y'uko yerekeza ku mugabane w'Uburayi gutangira urugendo rwe yise European Tour. Ni indirimbo yakoze mbere ndetse mbere y'uko ayisohora abanza gusohora indirimbo yitwa Nyora yakoranye na Eddy Kenzo, naye ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane mu gihugu cya Uganda by'umwihariko muri Afurika muri rusange, kuko yakoze indirimbo nyinshi zagiye zizamura izina ry'umuhanzi ubarizwa mu gihugu cya Uganda. Eddy Kenzo yaje gukorana indirimbo na Bruce Melodie bayita Nyora, ari nayo indirimbo kuri uyu munsi Bruce Melodie ari kwifashisha mu bitaramo bigiye bitandukanye, yaba igitaramo yakoreye i Paris yari mu gihugu cy'Ubufaransa. Indirimbo yarayiririmbye ubona buri muntu wese wari uri muri iki gitaramo arayivayinga kandi ukabona ko bose bayizi. Byari akarusho cyane ku Bruce Melodie ubwo yaririmbaga indirimbo yitwa Hands Up. Buri muntu wese yaje kwishima kandi ibintu biza kugenda neza cyane. Hari kimwe mu bitangazamakuru bikora online ku rubuga rwa YouTube kibarizwa ku mugabane w'i Burayi, twagiye tubona uyu muntu avuga ko ari umunyamakuru ukora kuri iki gitangazamakuru. Ibitaramo byose Bruce Melodie ari gukorera ku mugabane w'Uburayi cyangwa se European Tour ari gukora, uyu mugabo abahabaye. Iki gitangazamakuru cye cyitwa Bombastic. Buri gitaramo cyose Bruce Melodie yagiye akora ku mugabane w'Uburayi, uyu mugabo aba ariyo kandi akanabicisha live kuri YouTube channel yise Bombastic. Uyu munyamakuru ari bamwe mu bantu yagiye aganira nabo nyuma y'uko igitaramo Bruce Melodie yakoreye hari mu gihugu cy'Ubufaransa mu mujyi wa Paris igitaramo kimaze kurangira. Uyu mugabo ukora ku gitangazamakuru gikora online ku rubuga rwa YouTube Bombastic yaganirije bamwe mu bakunzi ba Bruce Melodie bari bagiye kureba ibihangano cyangwa se bari bitabiriye iyi live performance Bruce Melodie yakoreye hariya mu gihugu Paris mu gihugu cy'Ubufaransa. Aza kubabaza ku byo Fatakumavuta avuga ko Bruce Melodie ibitaramo akora agenda abikorera mu cyaro. Umufana wa mbere cyangwa se umukunzi wa mbere wa Bruce Melodie, ikintu yaje gusubiza uyu munyamakuru yaramubwiye ngo Fatakumavuta uvuga ibi bintu. Kubera iki atavuze Christopher? Kubera iki se atagiye ngo avuge Kenny Soro? Kubera iki atagiye ngo avuge Juno Kizigenza? Kuki ibi bintu byose avuga atabikora kuri Bulldog cyangwa se ngo abikore kuri Fireman? Impamvu abikora kuri Bruce Melodie nuko abona ko ari we yakora inkuru akarya, nuko abona ko ari we muntu wo gukoraho ikiganiro kigakundwa. Bruce Melodie mbere y'uko atangira European Tour, buri gitangazamakuru cyose cya hano mu gihugu cy'u Rwanda, inkuru zasohokaga ku bitangazamakuru bikora online zari inkuru za Miss Rwanda.
ariko kuri uyu munsi mu gihe bya Miss Rwanda byabaye bitujemo gake buri munyamakuru wese uri gushaka inkuru twika ari gukora inkuru ivuga kuri Bruce Melodie ndetse bakanashaka uburyo bwari bwo bwose bapfobye ibitaramo Bruce Melodie ari gukorera ku mugabane burayi ariko wabivuga ukuri ko kose wabivuga uko ushaka kose Bruce Melodie ibitaramo ari gukorera ku mugabane burayi umuntu wa go spectacle biri mwizi show n'umuntu bawigereyeyo cyaba igitaramo cyabereye mu gihugu cy'Ubirigi cyaba igitaramo cyabereye hariye iri mu gihugu cy'Ufaransa cyaba iki gitaramo cyabereye Paris ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye haba muri Norvège ndetse no muri Suède ni imwe mu bitaramo byagenze neza cyane ariko ni igitangaza niba wararebye igitaramo cyabereye mu gihugu cy'Ufaransa mu gihe Paris buri muntu wese yarishimye kandi kiritabirwa ku rwego ruri hejuru n'abantu b'ingeri zose bagiye batandukanye yaba umurundi umugande umutanzania umukungumani umunyarwanda ndetse na buri muntu wese ukunda umuziki nyarwanda ubarizwa hari ku mugabane burayi yabasha kwitabirira iyi performance kandi yaranyuzwe arishimye ibintu biza kugenda neza cyane ariko comment ya mbere uzabona kuri buri gitangazamakuru cyano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ikiganiro bazakora bavuga igitaramo Bruce Melodie yakoreye i Paris hari igihe uzajya kumva umve ngo Bruce Melodie hari umucuranzi ngo yabujije gucuranga dore ko mu gitaramo yakoze kiyise Bruce Melodie 10 year hasohotse inkuru zivuga ko yafungiyeho amaji mikoro ni ibintu bidashoboka ariko n'ubundi inkuru zasohoka izo arizo zose ngiye ikintu namaze kubona nuko ibi biganiro byose bagenda bakora izi nkuru zose zitari nziza basohora bavuga kuri Bruce Melodie ni kimwe mu bintu bya mbere biha motivation uyu muhanzi w'umunyarwanda kuko iyo umuvuze he inkuru itari nziza ahita akora bikomeye kandi kaza igakomanganya igabuza benshi amahoro Bruce Melodie kuri uyu munsi aritegura gushyira hanze indirimbo Aris yakoranye na Inosbi ni indirimbo izasohoka tariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022 ubwo azaba asoje ibitaramo ari gukorera hara ku mugabane burayi dore ko igitaramo cya nyuma azagikorera hara Geneva mu gihugu cy'Ubusuwisi akaba ari igitaramo kizaba tariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2022 wewe ura tike wakiri kare niba utuye Geneva mu gihugu cy'Ubusuwisi cyangwa se aho waba uri hose ku isi ukaba wabasha kwitabira iyi show ufite ubushobozi uzabashe kwinjura iyi ndirimbo Bruce Melodie azaririmba kuri uriya munsi dore ko ibintu bizagenda neza cyane akarusho nuko azaba ari finali ya European Tour n'ubundi muzabona ibintu by'akarusho bitandukanye n'ibyo wabonye niba waragiye mu gitaramo cy'i Paris kikaza kugenda neza kandi ukabona ibintu bitandukanye n'ibyo rusanzwe ubona ku bahanzi nyarwanda ndakwizeza ko n'ubundi Geneva hari mu gihugu cy'Ubusuwisi ibintu bizagenda neza cyane we gura tike hakiri kare kugira ngo uzabashe kuryoherwa neza minda gushimiye wese mu kudukurikirana ni by'agaciro kandi komeza dukurikirana nyandi Olivier Fernandez kanda subscribe kuri YouTube channel Bruce Melodie Media kugira tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi Rizami see you love you guys.